minisita n'abanyakubahwa abayobozi batandukanye muteraniye hano, inshuti bavandimwe dusangiye agahinda k'abacu twabuze, babyeyi bavandimwe twafatanyije urugendo rwa jenoside mu yahoze ari komine Ntongwe, cyane cyane mwebwe mugiye gushyingura izi mfura tugiye guherekeza uyu munsi, nanjye ndabaramukije. Ku itariki ya 21 Mata 1994 ahantu twicaye hari imirambo myinshi cyane. Ndagira ngo sabe buri muntu wese uri hano, yaba uwicaye cyangwa uhagaze, yaba uratwikiriye cyangwa adatwikiriye, afata akanya zirikana. Aha hantu ntabwo hari ubusitani, ahantu hari habaye isibaniro ry'ubwicanyi. Ngiye kugerageza rero kubasangiza iby'urwo rugendo, muraza kumbabarira, hari byinshi wenda umuntu atatanga umwanya mutoya, kandi mwabonye ko wenda n'amasaha tujyanye, ariko turagerageza kubaha ishusho. Nk'uko bivuze, nitwa Gatanyise Samuel Dusengiyumva, nkaba nkomoka muri akarere ka Ruhango, muri uyu murenge wa Kinazi, yari komine Ntongwe. Iwacu hari efingiyi muri yari segiteri Rutabo, abantu benshi ubu ngubu bahazi ku ruganda rukora ifu y'imyumbati, hari muri mu kagari k'iwacu ubu ngubu. Jenoside rero yabaye ifite imyaka 13. Ibintu byabereye ahangaha narabibonye, nabinyuzemo, nza kugira amahirwe ntazi uko nasobanura yo kurokoka. Nta kivuga ko atari igihe bari kuba ndi muri urwibutso, wenda umuvandimwe wanjye cyangwa umubyeyi wanjye ari unyibuka uyu munsi. Ntabwo ari uko nirutse kurusha abandi, n'amasasu n'amahiri yari ahangaha byose ko byatugezeho, ariko Imana niko yabigennye. Muhamya rongeye kubagezaho byinshi Honorable Gasamagera yabivuze, ntabwo nshaka wenda nirwa mbigarukaho in the interest of time, ariko nagira ngo mvuge ko gusa mu yari komine Ntongwe twebwe dukura, murumva muri 1994 mu myaka 13 yanjye nari mfite, yari umwana wiga mu mashuri yisumbuye. Icyo gihe nigaga Isave mu rwunge rw'amashuri rw'Abafrere Mariste. Hari ibyo twabonaga aha hantu, hari ahantu hagendwa, hari ahantu haba urukundo. Mu buzima bugoye ababyeyi bacu bagerageza gufatanya n'abandi. Muri ayo macakubiri Honorable Gasamagera yavugaga, ababyeyi bacu batotezwaga buri munsi, bageragezaga gusangira n'abandi ubuzima. Hari abaturage benshi bari ahangaha, wenda n'abandi basigaye mu mago, bazi neza ko bavuye mu bice by'iwabo bahunze inzara, bakaza bagenda ahangaha bagatuzwa. Hari ababyeyi benshi bacu bafashe amasambu yacu bari kuzaturaga, bayaha abantu babaga baje bahunze basuhutse, ari abapagasi. Abo baratuye bagahabwa amasambu, babyita kugabira. Umuntu akakugabira inka, akakugabira ubutaka kubera urukundo. Mu gihe cyo mu mpeshyi, ababyibuka neza, habaga ibirori byinshi cyane. Imihanda myinshi y'inahangaha, ababaga biga amashuri yisumbuye, ababyeyi benshi batubaga hirya no hino, wanyuraga nko muri segiteri usanga abantu bishimye, bafite amazimano, abantu babaga barejeje, hariho amatungo, hariho umusaruro, abantu bameze neza. Ngira ngo hari ibyo bintu biri mu byagiye wenda bitera abantu ishyari, kuko abenshi muri abo ngabo batwiciye ahangaha ni abantu batujwe muri ubwo buryo. Nubwo wenda baje gufashwa n'abaturutse hirya no hino uko ngiye kubigaragaza, ariko ngira ngo baje hari kubaha nka morale, ariko ibintu bari bafite mu mitima yabo. Ngarutse gato, wenda hari icyo Honorable Gasamagera atakomojeho. Nyuma y'uko habaye biriya byose, Parmehutu igafata ubutegetsi, nibwo komine Ntongwe yabayeho. Burugumesitiri wa mbere witwaga Biseruka Leonidas yaje guhabwa izina, bamwita Mitumba Itabarika, kubera abatutsi benshi yishe muri aka gace. Abenshi bajugunywa mu Kanyaru, aho ni amateka twagiye twumva. Nyuma yaje gukurikiranwa na murumuna wa Kayibanda. Ibyo birumvikanisha uburyo ubutegetsi bwari bwateguraga kuzarimbura abatutsi b'inaha. Nihuse ariko gato, mu gihe wenda jyewe nari naratangiye kwiga amashuri abanza, ngira ngo twese turibuka uburyo byari bigoye kugira ngo umututsi w'inaha ngaha abashe gutsinda amashuri. Hari ibintu bitaga kubura imyanya, abandi bagakora ibizamini bagatsinda kugira ngo bige,
ariko umututsi w'inaha kugira ngo azabashe kubona ishuri agomba gutanga amafaranga. Ibyo ariko nabyo ntabwo byari bigoye cyane, cyari kigoye no kugira ngo umututsi w'inaha abashe kugera i Kigali, kugira ngo uzabone icyitwaga resepasi kuvana hano muri Ntongwe uzahinguke muri kapitale cyangwa se Butare hafatwaga nk'ahantu hari umurwa w'ubwenge, byari bigoye cyane ku batutsi b'inaha. Kandi nk'uko mubibona aka gace ni agace gasa nk'aho gafite ukuntu gafunze, kuko mbere y'uko ugera mu Bugesera harimo uruzi, mbere y'uko ugera muri Kamonyi mu bice byose za Rutabo harimo igishanga cyitwa Umukunguri, n'iyo misozi yindi Honorable Gasamagera yavugaga hose hari abantu bashinzwe kurinda kureba muvoma z'abatutsi b'inaha. Nibuse rero reka tugere mu gihe cya 1994 cya 1990 kugeza 1994, abantu benshi barafunzwe, Honorable Gasamagera bigarutseho, ariko abatutsi b'inaha ngaha benshi barafunzwe. Hari ababyeyi bacu benshi twagize amahirwe bano kuko bari hano bahamya uburyo bagiye bafungwa bakavana inaha ngaha bakajyanwa za Gitarama gufungwa, ariko na benshi baburi birengero kugeza n'uyu munsi tutazi aho bagiye. Ariko wenda mvuze gato ku myiteguro ya jenoside, ndagira ngo ngire ibintu bimwe ngaragaza wenda biza kunganira ibyo Honorable Gasamagera yavuze. Mu gihe cy'amashyaka menshi nibwo twabonye abantu benshi b'urubyiruko batozwa imitwe y'interahamwe. Yewe aho mvuka muri segiteri Rutabo muri seri ya Mukoma, hari umusore yari umuhungu w'umugabo wari responsable yitwaga Mpumuje, umusore yitwaga Kabano Karisiti, n'ubu barahari. Uwo mugabo yitabiriye gahunda z'interahamwe bakajya bajya mu myitozo, ibyo ni ibintu byakorwaga, bakarukrita ku manywa y'ihangu, bakazajya bagenda bakamara nk'ibyumweru nka 3 kwezi, bakagaruka ubona ari abantu bahindutse. Ngira ngo mu kubatoza babahaga n'ibiyobyabwenge, kuko iyo babazaga muri serire wabonaga ari abantu bahindutse nk'inyamaswa. Ibyo ariko nabyo ntibyari bikomeye cyane, nk'impunzi z'abarundi bazanye hano hakurya ku musozi uri hariya hakurya hitwa Nyagahama. Abo barundi n'abahezanguni b'abahutu baje bahunze bava i Burundi nyuma y'imvururu zo mu Ntega na Marangara, baza bisha abantu benshi cyane. Bahungiye mu Rwanda twese bwa Habyarimana usanga nta handi bwabazana, bamwe muri aba bakomeye babazanye hari Nyagahama. Hari n'ahandi bagiye, ariko aho bagiye hose bahuriye ku kintu kimwe, bisha abantu kandi babishe nabi cyane. Abo ngabo nibo bari bafite imbabura bokerezagaho imibiri y'ababyeyi bacu n'abavandimwe bacu. Hari kandi ikijyanye n'ibikoresho Honorable Gasamagera yavuze. Twebwe twiga muri primaire wenda twenda kuyirangiza muri za 1992, twajyaga twumva bavuga ahantu hari imihoro. Ntabwo ngiye kuvuga amazina y'abantu ko bashobora kuba bari hano, ariko bose barabizi ko bavuga ko iyo mihoro bayifite. Nese iyo mihoro yaje gukora iki? Ko bari baramaze gututira ishyamba, ariko iyo mihoro niyo yaje gukoreshwa mu kudutsemba hano twari twahongeye. Nibuse gato rero, ubwo muri 1994 ku itariki 7 amaradiyo yabyutse avuga ko indege ya Habyarimana yahanutse, Habyarimana arapfa. Murabyibuka bavugaga ko nta bantu babiri bemerewe kugendana, bariyeri zitangira gushyirwaho. Muri Ntongwe naho ubwo urabonaga nta kintu cyahindutse uretse wenda ko gukaza izo gahunda bitaga iz'umutekano. Ariko twabonaga Honorable Gasamagera bivuze, mu by'ukuri ukomeje gutya gato uhita ubona igice kinini cyane cyari komine Ngenda na Kanzenze, ndetse ku rundi ruhande hakaba ahantu bitaga Ikabugondo, hakaba ari mu karere ka Kamonyi uyu munsi, hari muri komine Mugina, aho twatangiye kubona amazu ari gushya. Ariko nabyo ntabwo byari ibintu bikomeye cyane, kuko no muri 1992 twari twarabibonye. Ariko noneho tubona abatutsi bahunga bafite ibikomere bidasanzwe. Twabonaga abafite ibikomere by'imiri bitaga nta mpongano, tukabona imihoro, tubona n'ibintu bikomeye. Amatariki 7 8 amazu arashya koko turabibona. 9 noneho muri Ntongwe naho birahagera. Ariko kuko icyo gihe twari dufite burugumesitiri witwaga Kagabo Karoli, ngira ngo na Nyakwame yamuvuzeho, yari umugabo ufite ubucakura budasanzwe. Abenshi mu babyeyi bakuru bari hano twabaje kurokokana baramuzi, bajyaga baganira nawe. Yari yarigize inshuti y'abatutsi, ariko yari shitani iri muri Ntongwe. Batangiye gutwika muri za Rutabo na Gitovu, ndabyibuka iwacu batangira gutwika,
hari ngo batangiriyeho za ntogera Rusunga, bwakiye mu gitondo Kagabo yahageze akoresha inama, atangira kubaza uko byagenze bya Nyirarureshwa, ndetse icyo gihe n'abantu bari bagaragaye ko bagize uruhare muri ibyo bitero yabataye muri yombi, abapakira imodoka ya komine, ababyibuka bayitaga Ruhumbangegera, barabazana babafungiye hano muri kasho. Muri iyo nama ariko Kagabo asaba abatutsi ko abona abahutu bariye Karungu kimwe n'ahandi mu gihugu, kubera ko bivugwa ko abatutsi bishe perezida. Aravuga ati rero nta gisigaye, mujye kuri komine, namaze gusaba abasirikare n'abajandarume kubarira umutekano. Turi mu bantu bahunze bwa mbere, tuza dusanga abantu bakeya bari baravuye i Bugesera n'abandi. Twageze hano kuri komine nko mu matariki ya 11, 12. Igitangaje, mu gihe twahungaga za bariyeri zose zari mu nzira bari bazivanyeho. Iyo bajyaga muri segiteri batangiye gutwika, bicaga nk'umuntu umwe cyangwa babiri kugira ngo bemeze abantu ko bagomba guhunga. Ariko kuva mu ngo tuza aha rwose giye aho nanyuze yari inzira nyabagendwa. Byari ibintu bitangaje. Twe twari abana twumvaga tumeze nk'abagiye gutembera, turi kumwe n'ababyeyi, twumva ari ibintu bisanzwe. Twaraje tugera aha ngaha. Icyo gihe datumbyara yitwaga Ruhamya Sirasi, ngo musangiza amagambo yamuvuze, abantewe n'ishema no kuba uyu munsi mpagaze hano mu cyimbo cye. Ndakuvuga ko ndi Ruhamya kandi ndiko mbyemera. Ntabwo yari ari n'aha ngaha kuko yari umuvugabutumwa, yaragiye mu giterane ahantu bita ku Gikongoro. Igihe twari kumwe na mama n'abavandimwe banjye 4, mu rugo iwacu twari abana 5. Twaraje, mama yari umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Mukoma. Icyo gihe ndabyuka twaraje rwose, turaza ducumbika muri iyi nzu. Iyi nzu mureba hano inyuma y'iri hema yari urukiko rwa Kantu, niho twaje duhitira aho ngaho. Mu gihe cy'iminsi mike ariko ubwo abatutsi bakomeje kugenda bahungiye hano ari benshi. Abakomeje kuza baje mu mizo ya nyuma nabagerageje kwirwanaho. Twavuga aha ngaha nk'intwari z'abatutsi bo muri Gisari na Kibanda. Batangiye kugabwaho ibitero byo kubatwikira, bafata icyemezo cyo kudahunga, bajya ku musozi witwa Nyiranduga, bahungana inka zabo, baravuga bati ntabwo tuzava i Gisari. Bari bazi ko wenda bizagenda nk'ibya mbere. Bahamaze iminsi 3 baterwa n'ibitero by'abahutu babicanyi bo muri hafi aha ngaha, bakazana intwaro gakondo. Ariko bari ku musozi nabo bakirwanaho. Turibuka abasaza bari bazi kurasa cyane, bagerageje kurengera abo batutsi, ariko by'ubusa. Ku munsi wa 4 burugumesitiri Kagabo n'abasirikare n'abajandarume mu Ruhango babarasaho amasasu menshi n'imbunda nini. Birangiye arababwira ngo mugomba kujya kuri komine nk'abandi. Nako byagendekeye abatutsi bari ku musozi wa Rubona n'ahandi henshi bagerageje kujya birwanaho. Byagiye kugera nko mu matariki ya 18 abatutsi benshi cyane barahanga. Nkuko mubibona rero nshuti bavandimwe, murabona ko ahantu ari ku musozi, murabona ko dukikijwe n'ibishanga n'ibibaya. Ni ukuvuga ngo uretse wenda hariya ruguru ku ishuri ryitwa Bento, ahandi hose uwaza aturutse hakurya aha ngaha Mutima wa Mureba, uwaza aturutse hakurya aha ngaha Nyagahama wa Mureba, ahantu hose washoboraga kuba ufite uburyo wamubona. Twarahungiye, abantu barahaba. Aha hantu mubona aha twicaye ntabwo hari jaride, hari ibintu by'ibihuru. Hano aha ngaha hari akazu ngo kubatswe n'Ababiligi, kari akazu gatoya gashaje, ariko ahandi hose hari ibintu by'ibihuru. Ahandi hari hubatse ni ruguru hariya kuri Adento, ariko hari imishyamba bavuga ko ari bya komine. Nta mazi yari ari hano hantu, nta murima wari uri hafi aha ngaha. Urumva nkatwe twahageze mu matariki ya mbere, twagiye kugera mu minsi nk'itanu n'ibyo kurya twari twarazanye ko twumvaga ibintu by'iminsi mike byarangiye. Hari inzara hano hantu, ariko noneho no kubana n'abantu benshi batemaguye ntabwo byari byoroshye. Ariko n'ibyo ngibyo nabyo ntibyari bibi cyane iyo badatangiye kutukabaho ibitero. Ubwo abatutsi bose bo muri komine Ndongo bamaze kuva mu masegiteri, nibwo Kagabo yafashe icyemezo. Za nterahamwe yari yafungiye hano muri kasho, twarababona ko twari turi hano, bene wabagemurira yabafunguye umunsi umwe. Ikindi ni uko umututsi wese wageraga hano hari abapolisi bashinzwe kubaka ikintu cyose kimeze nk'igikoresho bakoresha birwanaho. Nta muntu wari uri hano afite umuheto, abayizanye barayibatse. Nta muntu wari hano afite inkoni, bari bazibatse. Barangije byose yabihaye izo nterahamwe z'abitaha.
ubwo rero nko matariki ya 18 nka 19 ibitero bitangira kuza. Ibitero byaturukaga ahantu batandukanye. Ibitero bikomeye byinshi byaturukaga ku Rutabo, ibindi bigaturuka hakurya ahangaha Mutima, ibindi bigaturuka bikazana n'impuzu z'abarundi biturutse za Nyarugenge, hari umusozi hariya hino y'isoko, bose bakaza bagana hano. Mu ntangiriro bazaga bakoresheje ibikoresho gakondo, mu by'ukuri bumvaga ko bimeze nk'ahandi bazatera abatutsi bayatubongiye hano bakemera kwicwa. Ariko tumaze kubona ko nta buhungiro tuzabonera hano, ababyeyi bakuru barimo bavuze bako tutashobora kwicwa duteze ijosi. Ariko urumva byari bigoye kwirwanaho kuko nta ntwaro abantu bari bafite. Baza kutugira inama rero baravuga bati ubu ngubu intwaro dusigaranye ni intwaro karemano z'ahangaha. Hano hari murabibona n'ahantu haba ubutaka bw'umucanga burimo amabuye. Baravuga bati abana batoya urumva nari mfite imyaka 13 twashobora gufata amabuye tukayashyira mu mipira, n'abadamu mujye mwegeranya amabuye mashyire mu bitenge mwegereza abana. Abagabo bakuze n'abasore nabo barimo bakajya baba deployinga hirya no hino haturuka ibitero, bagakoresha amabuye barwanya abafite imihoro, amacumu n'ibindi. Impamvu amabuye yari intwaro yadufashaga nuko urumva abahutu babicanye babaga bafite ibikoresho, bafite n'umujinya uhagije, ariko amabuye yatumaga byibuze baguma kure ntibabashe kwinjira ngo bice abana cyangwa abateme. Gusa uko bazaga hirya y'iyi nzu y'urukiko hari ishyamba rya Pinusi, abo twari kumwe barabyibuka, hari harimo inka nyinshi cyane. Vuga kenshi bakunda kwigira ngo hepfo mu nka, ariko byibuze iminsi ya mbere ntabwo bigeze babasha kwica abantu benshi. Noneho babonye ko bigoye batangira kujya baza nijoro, bagashyiraho gahunda zabo bakaza, ariko nabwo bakabatsimbura kugeza igihe matariki ya 20 babonye ko bigoye. Noneho bazana abasirikare n'abajandarume bakaza bambaye imyenda ya civile, ariko dutangira kumva amasasu, dutangira kumva n'amagrenade. Kubera ko iriya nzira yari inzira yabo yo gutaha ku benshi cyane cyane n'impunzi, urugamba barwimuriye muri iki gice. Aha hantu mureba hari ababyeyi benshi turi kumwe hano, nzi ko bahaburiye abana babo muri iki kibuga. Uko tuhareba gutya hose abahutu babicanye baragendaga bagatangira kuri ya musozi bakamanuka. Kurumva byo byabaga byoroshye kuko babaga baza bateye abatutsi bamanuka, hanyuma abatutsi babaga barahangana nabo bakabasubizayo bakoresheje nyine ayo mabuye navugaga. Ariko batangiye kuzana amasasu n'amagrenade cyaragoranye mu ijoro ryo ku itariki ya 20. Biza kurangira rero ubwo rero Burugumesitiri Kagabo mugarutseho yakomeza kuganiriza abatutsi ababwira ko ari kugenda areba ibintu biri kubera amasigiteri. Hatangiye kuzaho amasasu n'amagrenade, arabwira ati rero biragoye gukomeza kurinda umutekano wanyu hano, ariko mvuye kuri superefegitura banyemereye ko bafite ingabo zihagije zo kubarinda. Mu by'ukuri ndagira ngo hari umugani abanyarwanda bajya bavuga ngo icyizere kiraza amasinde, ariko njye nibwira ko gushukwa kwacu ahanini cyane gushingiye ku bintu bibiri. Icya mbere ni uko abanyarwanda bubaha ubuyobozi. Niyo mpamvu abayobozi bari hano mujye muhora muzirikana inshingano mufite. Twaje nk'inka tuje ahangaha twizeye ijambo ryonyine rya Burugumesitiri, kandi hamwe nashidikanya ko n'uyu munsi meya tubwiye uretse ko ubu twanasobanukiwe iyo duhamagaye turaza, tuza tubizi neza ko Burugumesitiri yatuzanye hano akadutsinda, ariko twaje twubashye ubutegetsi. Icya kabiri, ikintu kinini twaze ni kiliziya. Amadini, abanyamadini bari hano bafite inshingano ikomeye yo kurivasinga amateka, kuko twari hano abakuru muri twe batubwira ngo dusenge. Gusenga ni byiza, ako se wasenga uwicwa kwe? Hakurya ahangaha uko Honorable Gasama bivuze, Burundi ntabwo buri kure. Umuntu ahagurutse hano mu masaha 2 abagezeyo. Uyu munsi tujya tubyibazaho twavuga ngo ni gute koko abantu bavuye i Kigali bakagera i Burundi twebwe ntitujye i Burundi. Ariko impamvu yari imwe, Kagabo araza akavuga ati ntimugire ikibazo, umutekano urahari, mvuye mu Ruhango. Bakajya hepfo ahangaha padiri akaza agatanga amasakarementi, rwose twaremewe kuzajya mu ijuru. Ababyeyi bacu bakuru barabizi ibyo ndi kuvuga, bazi ko ari ukuri. Ariko umunsi nk'uyu nguyu tuba tugomba kongera kubizirikana. Ubu ngubu twize isomo.
ku itariki 20 rero n'imwe buracya Kagabo yaratuganira amakuru yatubwiye ko hari abahutu babicanyi bo ku Rutabo b'abacuruzi barimo bitwa Ngendahimana bitwa Bangura Inzira. Mu by'ukuri byari bimaze kugaragara ko bigoye kuzica abatutsi bari barahungiye hano kuri komine Ntongwe bakoresheje imbaraga zari mu baturage bo muri Ntongwe. Bigira inama yo kwambuka bakajya mu baturanyi b'Abanyabugesera kuko murumva bo bari batangiye ku itariki 6. Mu by'ukuri ibyo bitaga akazi bari babirangije. Bakusanyije amafaranga. Tuvuga ngo Kabuga yatanze amafaranga, ariko hari n'abaturage b'inahangaha mu bukene bwabo bumvaga bafite inshingano yo gukusanya amafaranga. Bigeze bakusanya amafaranga yo kubaka na centre de santé nini, ariko bakusanyije amafaranga yo kujya kuzana bicanyi hakurya Bugesera. Nacyo kibazo kinini dufite ku butabera. Urebye imibare y'abantu bakatiwe ku cyaha cya jenoside aha hantu, ukareba n'imibare y'abantu dufite hano mu rwibutso, nta nubwo bageze no kuri 1/5. Ibyo mvuga abafite abahuriye n'iyo mibare barabizi. Bajyaga kubona akavuga ngo abantu bishwe n'Abanyabugesera. Abanyabugesera ntibagira izina. Uyu muntu yishwe n'impunzi z'Abarundi twabonaga babitaga ba Murundi. Inkotanyi zageze hano baranduruka bisubirira iwayo Burundi. Ubwo rero bakusanyije amafaranga bajya kuzana n'abasirikare mu kigo kigako. Ndababwiza ukuri ku itariki 21 abantu nabonye hariya, ngira ngo hari wenda igitekerezo kimwe cyashoboka ni nka kimwe cyo muri Bibiliya aho Abanyayisiraheli bari bakurikiwe n'Abanyamisiri bari benshi cyane. Bakaba benshi ariko tuzi ko bafite izo mbunda, bafite n'amagrenade. Ubwo niko Abarundi nabo bamaze kwiyegeranya, begeranyije abazamugina. Ndabwiza ukuri abatutsi bari bahungiye hano bishwe n'abaturage benshi cyane bo mu ntara ya Mugina.